ibihe byiza kuri mwese twongeye ku bana uno munsi ibihe byiza kuri wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi nizere ko mumeze neza niby'agaciro kuba wongeye ku bana natwe nkuru uyu munsi ni amakuru mwarimu mazi iminsi mwumva y'urupfu rubabaje cyane rw'umwana witwa rutiyomba akeza elize wabaga mu kagari ka busanza n'umurenge wa kanombe mu karere kacukiro aho ibi byabaye ku wa gatanu tariki cumi n'enye mutarama bibiri na makumyabiri na kabiri aho abantu bose baguye mu kantu nyuma yo kumva iyi nkuru ibabasha cyane aho bivugwa ko mukase yamuhitanye akoresheje ikidomoro cyangwa ibizwi nka tanki akaba yari amazi menshi yari arimo akaba ari ikidomoro cyajyamo amazi angana nka litiro magana abiri ababivugaga bashingiraga ko uyu mwana uri mu kigero cy'imyaka itanu y'idomoro yasanzwemo yitabye imana kayisumba ko byagorana kumva ko yaba yarohamye ko ahubwo ari umuntu wabikoze bivuga ko uyu mwana yari yaraje kuba kwa mukase kugira ngo ashobore gukurikirana amasomo ye neza kuko byamugoraga cyane kugera ku ishuri avuye aho mama we umubyara yabaga bityo rero bakaza kwifashisha kwa mukase ari naho papa w'uyu mwana yabaga byumvikana ko mama we yibanaga naho papa we akaba yari afite umugore ari nawe uyu mukase uvugwaho cyane ndetse unakekwaho cyane ku bw'iki cyaha amakuru aturuka mu bantu batandukanye bazi bazifamiye bavuga ko mamubyara keza atuye mu karere ka bugesera abandi bakavuga ko atuye mu karere ka kicukiro ariko bose bahuriza ko uretse kuba yarabyaranye na sa umubyara ko batigeze babana nk'umugore n'umugabo ahubwo uyu mugabo afite umugore basezeranye n'amategeko bakaba bafitanye n'abana uyu mugore wo basizanye n'amategeko akaba ari mukase wa akeza ari nawe uri gukurikiranwaho iki cyaha cy’ubwicanyi bamwe mu bumvise urupfu rw'umwana rw'uyu mwana akeza bahuriza ko bidashoboka ko uyu mwana yaba yihishe ko ahubwo hari umuntu ubiri inyuma umunyamabanga nshinga umushingwabikorwa w'akagari ka busanza witwa habimana akaba yaravuze ko yatabajwe n'ushinzwe umutekano wo mu mudugudu wabo ahagana saa saasabazamanywa nibwo rero batabaye ariko basanga umwana yamajije gushiramo umwuka ati nahageze umukozi ambwira ko yashatse umwana ngo amugaburire akamubura mu gihe nyirabuja yari yagiye kwa muganga aho bahise bahamagara murumuna wa papa keza ngo atabare kuko ari umuganga ngo byibuze aze akore ibyibanze ariko nawe yahageze asanga n'ubundi akeza yamajije gushiramo umwuka nyuma y'uru rupfu rw'umwana akeza rwababaje abantu benshi umuhanzi medi ndetse n'ihuriro ry'abafana be bitwa inkoramutima bakaba batangije Foundation yo gufasha umuryango wa akeza bitewe n'ubundi ko uyu mwana yagaragaye cyane mu kavidewo aririmba indirimbo my vawo y'umuhanzi Ngabo ngabomedari n'ibindi byamamare nka kamishi patiko pl n'abandi bakaba nabo bifatanyije na Ngabo ngabomedari kugira ngo bashake inkunga yafasha n'ubundi uyu muryango mu bihe bigoye irimo rebo bakaba bakomeje gutanga inkunga binyuze ku rubuga gofoundi kuri konti ibaruye n'uwundi mutima family ubu hakaba hamaje kugeraho miliyoni zisaga esheshatu z'amafaranga y'u rwanda azafasha umuryango wa akeza umukozi ndetse na mukase wa akeza bakaba baka barahise batabwa muri yombi ariko umukozi agahita rekurwa bitewe n'uko yisobanuye akeza witabye imana afite imyaka itanu yashyinguwe i rusororo kuwa cumi n'umunani mutarama bibiri na makumyabiri na kabiri ni inkuru yababaje abantu benshi dore ko uyu mwana yari afite inzozi zo kuzaba icyamamare cyane cyane kuzaba Miss mama we rero akaba yaratangaje amagambo akomeye dore ko yivugiye ko iyo ari inzira y'imana kugira ngo akeza abe icyamamare nk'uko yahoze uzabyifuza nk'uko zari inzozi ziwe abantu benshi bakaba barashimishijwe no kuba meddy yaratangije uyu mushinga wo gufasha umuryango wa akeza gusa ko nawe udukurikiye aka kanya wagira icyo ukora shimirere rero twabanye uno munsi mu nkuru y'uno munsi n'izere ko twabanye gatanu kuri gatanu kandi nkomeza kwihanganisha umuryango wa akeza ndetse nawe udukurikiye muri aka kanya ibihe byiza ikiganiro cyo ni akagaru ka ni taransifuramwitivi na honjye na risa mazaburuzi siyu cawacawo